numva nakwiga nkagera ku rwego rwa professeur. Njewe ndifuza kuzaba umupolisi. Njewe ubundi numvaga afite inzozi z'uko nzaba padiri se nariko nkaba padiri ndi n'umudogiteri. Twarasobanukiwe, byarahindutse, abana batangira kwizera, nyine niwiceceka, ntibagaceceke. Kugira umunyarwanda uzi uburenganzira bwe buganisha mu kurwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose ni kimwe mu biganisha ku iterambere rirambye. Kwigisha abakiri bato uburenganzira bwabo bakabikurana ni imwe mu nzira zo kubaka umunyarwanda usobanukiwe neza n'uburenganzira bwe no kurwanya ihohoterwa mu buryo burambye. Ngiyi mpamvu nyamukuru umuryango Action Aid ku nkunga ya UK Aid yatangije umushinga ugamije ubukangurambaga bwo kwimakaza uburenganzira bwa muntu mu mashuri uzwi nka speak out. Umushinga wa speak out uyu ni umwaka wa kabiri dutangiye tugiye gutangira, twatangiye gukorana mu ntangiriro za 2019. Ubwo ni mu mpera za 2018. Uyu ni umwaka wa kabiri tugiye kumadukana n'uyu mushinga. Speak out yatangiye mu mwaka wa 2018 ikorera mu bigo by'amashuri. Mu turere ikoreramo twose, speak out ifasha abanyeshuri 5,586 barimo 97 bafite ubumuga. Aba bagenerwabikorwa bahuguye kurwanya ihohoterwa, kurikumira no kurengera bahuye naryo. Mbere y'uko uyu mushinga utangira, hagaragaraga ibibazo by'ihohoterwa ndetse no kurihishira. No mu bigo by'amashuri, urubyiruko twari dufite muri rusange ntabwo wari usobanukiwe n'uburyo rushobora kwirinda ihohoterwa, uburyo rushobora gutanga amakuru, ndetse hamwe na hamwe mu miryango iyo habaga ihohoterwa, wasangaga umuryango wakoze icyo cyaha n'umuryango wakorewe icyaha bishyira hamwe bakajya kukunga mu gukemura ikibazo. Zari imbogamizi zikomeye cyane. Hariho kandi n'abana benshi twari dufite muri uyu murenge bagiye baterwa inda zidateguye zidateganyijwe. Urebye twebwe nk'abantu baturuka muri karere ka Gisagara, ureba ni akarere gasa nk'aho kaba kari inyuma, ubwo turavuga mu bigendanye n'ubukungu, ugasanga biriya bibazo bijyanye n'ihohoterwa, guterwa inda kw'abangavu, nitwo duce usanga biberamo cyane. Ugasanga umwana naga asonekeye ubuzima bw'imyororokere, niba umwana yagiye mu mihango agahura n'umusore akamubwira ati kugira ngo ukire uri urarwaye ni uko ukora imibonano mpuzabitsina. Kubera ko kudasobanukirwa akavuga ni muri imibonano mpuzabitsina ntago ndahita nyira akayikora, ugasanga yahise atwara yanda, ukumva ni ikibazo cyo kuba adafite amakuru ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Ihohoterwa ryo ni ikintu ubona gisa nk'aho cyakorwaga cyane, kuko usanga abana bahohoterwa mu rugo, ugasanga ababyeyi bahohoterwa mu ngo ku bigendanye n'imitungo. Mbese ikibazo kinaye ni ihohoterwa cyane no kutagira amakuru afatika ku bizaga imyororokere, nicyo kibazo cyabaga gihari cyane, ubona ko ubu gisa nk'aho kiri kugenda gikemura. Abanyeshuri bahagarariye abandi barahuguwe, bahabwa ubumenyi ndetse basabwa kuwusangiza abo bahagarariye nabo barabikora. Amahugurwa nahawe ni amahugurwa ajyanye na community scorecard, niyo nakoze. Hari byinshi yamfashije, harimo kumenya ese wavuganira gute umwana wahohotewe, wamufasha gute ese aramutse ahohotewe, ni iki, ni ubuhe buvugizi bw'ibanze ugomba kumukorera. Mbere y'uko ntangira guhugurwa, ibitekerezo byanjye byari biri hasi cyane. Ibyo sinari nzi guhohoterwa icyo ari cyo, twabonaga ari ubuzima busanzwe. Mbese nahuguye ku bijyanye n'imyororokere n'ukuntu abahohotera abana bazi ko bari kubakira neza. Amahugurwa nahawe kwizera, ibindi uko wafasha umuntu wahohotewe, amoko menshi akomeretsa umutima n'ayandi. Baratubwira ati mujye mufasha umuntu uko aba iyo yahohotewe aba yakomeretse yagize ihungabana. Rero twebwe icyo dukora turamwegera tukamufasha
kwizera muri we akumva ko bitazongera kubaho ikindi gihe. Twebwe ntago twari dufite amakuru ahagije ku by'imyororokere cyangwa se imihindagurikire ku muntu, yaba umukobwa cyangwa umuhungu. Ariko aho speak out ije yaje ari igisubizo yaradufashije cyane, iduha abafasiliteta badufasha, batwigisha, baduhugura muri byinshi, batubwira uburyo ki ukuntu umuhungu ahindagurika ibihe byiwe, aho ashobora gutera inda ndetse n'imyaka ashobora kuba agezemo. Batubwira yuko n'umukobwa ari uko biba bimeze, umuhungu aba ari mu bugimbi, umukobwa akaba ari mu bwangavu. Uyu munsi impinduka nziza ziragaragara, haba aho biga n'aho batuye, nk'uko ubwo babyivugira. Hari hariho urujijo rwinshi, abana rwose abantu barapfaga kubera ihungabana, yakorerwa ihohotera akahita apfa kubera ihungabana. Ariko ubu ngubu umwana turamwegera nawe akiyizera, ati rwose baramfashije ntango ndi bugire ihungabana. Nari ndi hasi cyane, numvaga ko ukwiye umukobwa ngo agiye mu mihango cyangwa ukabona yameze ibishishi mu maso ngo ahite aryamana n'umuhungu bigakira, ariko naje kumenya ko atari byo. Barabidusobanuriye batubwira ko zirahari impinduka ziba zije ku mibiri yacu, bigaragaza ko twabaye abangavu cyangwa abahungu babaye ingimbi. Twarahuguwe bagenzi bacu, icyo batubonyeho byiza cyerekeranye na speak out ni uko tugenda mu gihe mbere tutari twakagiye muri speak out, umukobwa yajyaga mu mihango agatinya kujya kubyara sekereteri cyangwa se duwayene, ariko ubu ngubu birakorwa neza kuko twahuguwe, ndetse n'abandi bakatureberaho bakitinyuka, nabo ntibongere kwitinya bakajya kwaka ibikoresho sekereteri cyangwa se duwayene, bagakomeza kwiga nta kibazo, amasomo agakomeza neza. Twatumye ababyeyi bamwe bacu bamwe na bamwe baraza tubasobanurira ibyo dukora, tunabasobanurira intego zacu, barabyumva neza kuri ubu ngubu twaho dukurira barasobanukiye. Nta muntu ukekeranya ngo niba abonye ku cyumweru nkarabye ngiye ngo ngiye aha ngaha nkekeranye, abazi neza aho ngiye kandi azi ko hadufitiye akamaro. Natwe ubwacu ibyo twize turataha tukabwira umubyeyi ati ariko mama uzi ko nize ibi n'ibi, uzi ko hari icyo nungutse uno munsi. Umubyeyi ukabona ko bimushimishije nawe biramufasha, ati wa mwanya nari kuzafata mwigisha yenda mugira muri detaye mpera ku ntambwe ya mbere ku ya kabiri gutyo nzajya mufasha mwibutsa ibyo yibagiwe yize. Binyuze mu matsinda ahuriza hamwe abanyeshuri mu byise safe space, abafasha myumvire ba speak out bafatanya n'inzego zibanze mu guhindura imyumvire iganisha ku kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ryakorerwaga aba bana. Icya mbere ni ugukurikirana abari baba baraduhaye mu cyo bita safe space cyangwa ihuriro ry'abari. Icya kabiri ni ukubaganiriza ku biganiro tuba twahawe bitandukanye. Icya gatatu ni ukubafasha kubakorera ubuvugizi ndetse no kubafasha mu bibazo bitandukanye abari bagira mu buzima bwa buri munsi. Umwana uri muri uriya mushinga atandukanye n'umwana wo hanze, bo baduha n'ubufasha bwo kugenda hanze muri sosiyete bagafasha aba bana batari muri wa mushinga, bakabasobanurira nabo ku buryo babasha kugira cya kibazo babona uko bagikemura. Usanga ababyeyi batugira icyizere, badufata nk'abantu b'intangarugero, abantu bafasha abana babo kugira ngo bagire imyumvire bahindura cyangwa n'imyitwarire. Abayobozi mu nzego z'ibanze nibo bantu badufasha cyane kuko nibo baba bazi abaturage bafite, nibo bazi abana bafite ikibazo. Ukaba ubona inzego z'ibanze basa nk'aho ari ibintu bashizemo imbaraga, kuko ayo mahugurwa tugenda dukora atandukanye, bari abayobozi b'imidugudu, bari ab'umurenge b'utugari barabatumiye, baba batuzi, tuba tuziranye nk'abantu bafasha, kuko uba ubona ko ari ikibazo cyari cyugarije nk'akarere kose. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwemeza ko speak out uyu munsi yafashije mu kugera ku kigero cyiza cyo kurwanya ihohoterwa no kumenyekanisha uburenganzira binyuze muri ka karabu zikora mu bigo by'amashuri. Twarakeze kuganira nabo tureba ibyo badufashamo. Dusanga icya mbere hariho urubyiruko rwinshi ruri mu mashuri, twumvikana nabo kandi baranabikoze turabashimira, bashyiraho za karabu. Abantu bamaze kumenya ubwo burenganzira bwabo, ubu ngubu umwana wahohotewe ahita yibwira uriya bita umumenta, kuba uramufasha mwumvire ati nahohotewe. Ndetse hari nabo twagiye dufata benshi bashikijwe n'ubutabera n'abandi bagikurikiranwa twifashijwemo n'aba mentors, ni ukuba ngo bafasha mwumvire bayoboye izi club mu bigo by'amashuri, kuko ati umwana kanaka atewe inda, bamuteye inda ni kanaka. Kandi mu gihe ya miryango twakurikirana tugasanga imiryango yarayipfukiranye. Byinshi byagezweho, abahuguwe bazakomeza kuba umusemburo w'impinduka nziza mu gukumira no kurwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose aho batuye.